Transit Line TV nguhaye ikaze aho rwose ndakwifuriza ko Imana ikomeze kagufasha ibyo urimo bikagenda neza ibyo ukora byose ndetse n'ibyo urimo byose uharanire gutera imbere kubera ko nicyo kintu cyonyine gishobora kukugeza ku nzozi zawe. Ukurikiye Transit Line TV ni umwanya uhuramo n'ibyamamare bitandukanye, ni icyumba kibamo ibyamamare bitandukanye tukaganira ku buzima bwabo ariko tukiga twarangiza ndetse tukareba n'ibyo bakoze babigezeho gute kugira ngo nawe udukurikiye bigufashe cyane. Kora subscribe kuri channel yacu ya YouTube ariko dufite na Instagram ushobora kujyaho naho ugakanda follow undi umuryango ukaguka undi twarangiza tukaganira n'abavandimwe bacu abo dukunda rimwe na rimwe tuba dushaka kumenya byinshi kuri bo. Uyu munsi reka tuganire na Pastor P. Abenshi baramuzi muri Rwandan music, abenshi baramuzi mu ndirimbo zitandukanye, abenshi baramuzi muri entertainment, abenshi baramuzi muri production. Turaza kumenya byinshi ku muziki nyarwanda, ku buzima bwe ariko by'umwihariko turaza kurebera hamwe talent tugenda tubona urubyiruko muri rusange. Nta kindi rero nkwifuriza mu kubana nanjye Transit Line TV kama kawa. My name is Lucky. Turi kumwe na Bugingo Patrick Pastor P. Reka ngoresha Pastor P. Bugingo Patrick ni birebera ariko nabyo ni izina ryawe. Ndanga. Nini Bugingo Ndanga Patrick. Bugingo Ndanga Patrick. Ndanga bisobanura iki? Bugingo byo biraza mu mutwe vuba. Ndanga ni Ndangamiyumukiza, papa wanjye yitwa Ndangamiyumukiza. Okay. Rero njye ari kasemo kabiri anyita Ndanga. So kugira ngo nyine ibisekuru bigende bihererekana. Okay. Bugingo Ndanga Patrick ikaze muri Transit Line TV. Murakoze cyane. Nishimiye kubana nawe kubera ko tugiye kuganira ku muziki, turaza kuganira ku ma labels hano mu Rwanda, turaza kuganira kuri career yawe, turaza kuganira kuri talents tugenda tubona, turaza kuganira kuri navuga ngo aho ukomoka icyangugu, turaza kuganira kuri Rwandan production uyu munsi dufite zimeze gute. Ariko byose turaza kurebera hamwe u Rwanda uyu munsi tubayemo n'u Rwanda rumeze gute. Reka nangiriye kuri iki kibazo gatoya. Mu minsi ishize nabonye ukunda gukora sport byatari. Havuga ko iki Pastor P akunda gukora sport byatari. Uyu munsi ariko nabonye impamvu waragabanutse bro. Wakuyeho ibiro byinshi. Ndagira ngo umbwire impamvu yo kubona ko ukuye gukora sport kugira ngo ugabanye ibiro byawe. Wabitewe n'iki? Hari ikibazo wagize mu buzima uravuga ati ugomba kubikora bimwe. Icyambere nabona ko siporo nshaka kunanuka. Okay. Nice. Nabona ko siporo nshaka kunanuka. Nako siporo nshaka kumera neza mu mubiri wanjye. Ko ari nari nzi ko nko muri famille abantu benshi barabyibushye. Numvaga kuba nabyibuha si ikibazo kinini ahubwo kuba ntabasha guhumeka neza cyangwa kuba souple kuba nakora ikintu cyose nifuza. Kuba ntabasha kugera ahantu hose nshaka n'amaguru cyangwa ntafite ability yo kuba free. Rero iki kintu cyari cyaratangiye kungora. Nza nkajya mu mujyi nkaparika kuri UTC kugira ngo kuri UTC ngiye kuri Simba bigasaba ko mfata imodoka nkongera nkasohoka muri parking nkagenda ntashobora kujyaho n'amaguru. Noneho nkanjye mu cyane none ibaza nko kujyana bafite bwa bwiherero bwo gusutamaho. Bumwe bwacu bwa Kinyarwanda. Urumva ugatangira kubona ubuzima buri kugenda buncika ibintu byinshi birancika niki. Rero gukora siporo ikindi nagize akantu nabona avuga ko ni mama umuntu wese anyuramo kubura nayo mbuze papa aribwo akigenda muri icyo gihe urumva hari buri muntu agira ukuntu arwanya depression cyangwa iki. Ngero nahugiye kuri siporo. Siporo ni imfasha ni therapy nziza kuri ngewe. Nabonye siporo ntabwo nkuko nakubwiye ngo rero nabone ko nshaka kubyibuha nayikoze shaka gukora neza mu mutwe. Kuko nasanze ntagire umuntu nyumva nabi ngo wenda umuntu akora siporo ntakora neza mu mutwe ahubwo umuntu ukora neza akoze siporo yakora neza kurusha. Yakora neza kurusha. Hari capacity yabo buri miti udakora siporo mu bintu bya byose ukora. Ngewe numvishe nkeneye icyo gihe cyo kugira ngo ni connecting nanjye numvaga hari ibintu byinshi bimaze kujya hirya no hino nkeneye kongera kwihuza. Urakoze cyane bitumye ntekereza ko hari abantu rimwe na rimwe dushobora kuba dukora siporo dutekereza kunanuka kandi wenda twibagiwe ko ari n'umubiri dufite ahubwo twibagirwa ko siporo ishobora no gutuma ubuzima bwacu bugenda neza. Ubundi muri siporo nuko reka nkavuga hari ikintu bita body building akaba n'icyo bita fitness. Ngewe nkunda fitness kuba fit. Harimo umuntu ukunda gukora umubiri akaba afite kangowe akaba umubiri we ukase umeze neza aho ngaho ni inyuma ahubwo uhita kubigaragara inyuma. Ariko hari n'igihe umuntu aba ari fit adafite n'inyuma. Hari abajya bari ba box babonye uri Anthony Joshua
uwamutsinze mu minsi yashize nta shepu n'imwe yari afite aba ari abantu bo yakoze fitness akora ibye yita umuntu w'imbere uw'inyuma umuntu wese agira uko ahitamo yamera inyuma ushobora no komeza ubyibushye ariko ukora siporo kandi ubuzima ari bwiza urakoze cyane. Reka nze kuri Cyangugu ivuze iki mu buzima bwawe? Cyangugu yifata gute? Kuri njyewe nemera ko Cyangugu iyo ukoze research cyangwa ugakora survey ubona ko Cyangugu hakomoka abantu barenze bafite ubwenge bazi gushaka ubuzima kandi babigezaho. Ingero turazifite nubwo tutazivuga nonaha, ariko Cyangugu nshobora kuvuga ngo ni ahantu haba abanyabwenge cyane. Uhafata gute bro? Okay, uvuze ku giti cyanjye uko mafata njyewe ntari Cyangugu yabaho ariko Cyangugu idahari njye sinabaho. Nice. Urabyumva? Njye kuri Cyangugu ni kuri njyewe niho navukiye, niho nakuriye, niho handeze, ni n'ahantu turi ubwoko bw'Imana uri ku ruhande. Bava turi inyuma y'ishyamba ngo abakera bajya bavuga ngo abanyarwanda abanyarwakazi namwe abanyacyangugu. Ako kantu rero kuko hadiye none tukaba twaragize sinabyita ikintu cyose ngiye nkunda kukibonamo avantage. Hari avantage yuko twegeranye na Congo, ugasanga hari umuco waho wivanga n'uwacu, ugasanga hari buryo abantu baho bafite imyumvire wenda yivanzemo izindi culture, nabyo bituma umuntu yaguka ku mico itandukanye. Rero Cyangugu ndakunda cyane, no mu busanzwe abantu banzi ngiye bazi ko ngiye na Cyangugu tumeze gutya ni gutya ntibitandukana. Urakoze cyane. Kubera iki dukunda kubona ndetse tukanumva ko hava abanyabwenge, hava abantu bazi gushaka ubuzima? Abo bantu bava ahantu hose, ahantu hose, ahubwo buriya ikintu gihari usanga ntabwo bazi gushaka ubuzima, ahubwo ubuzima burabigisha kugushaka. Usanga ubuzima bwabo bwarakomeyemo, iyo ubuzima bugukomereyemo gatoya byanga bikunda igisubizo urakibona. Rero usanga bakuze uyikuru ushaka ibisubizo birangira ugomba kubona ibisubizo uko byagenda kose. Rero abanyacyangugu abenshi uvuga ngo ntabwo naba naravuye Cyangugu naje kuba hano i Kigali, nta muntu masanze nta kingo ningera i Kigali nge nicara gusa nkuko nakwicara ndi Cyangugu nanjye ntuze mu gitondo sinjye gushaka akazi. Ibyo rero biba bitandukanye. Umunyacyangugu wageze abakunda kubivuga babonye abacyangugu bavuye Cyangugu bageze ahandi barakubara kabisa, barakora. Noneho n'ikindi mbere abanyacyangugu bagira ikintu cyo n'abanyarwanda muri rusange ku Cyangugu ndabavuga ko aribo nabayemo nakuriyemo, bagira ikintu cyo gufashanya hagati yabo. Ugasanga umuntu nimba yagiye ateye imbere arimo gufasha umuryango, nubwo ari mubyara wawe kumva ngo ndi mubyara wawe utiga ko arona akamwishyurira, so yibuka bo mu rugo abo size inyuma cyane. Izo responsibility rero umuntu wese wavuye usanga zifite, ugasanga akora cyane kubera izo mpamvu, gufashanya n'utuntu nk'utu ngutwo. Niyo bavuga ngo ni ugushaka ubuzima no gufashanya. Wenda mu Giswahili bavuga ngo ni swali la utani, ni ikibazo gishobora kuba gisekeje. Niyo mpamvu kuri Instagram yawe ukunda gushyiraho mama, ugashyiraho mushiki wawe, ugashyiraho ndetse na murumuna wawe. Akenshi mbona ko ushobora kubona abana nabo mu nzu. Niyo mpamvu mbana na famille muri ibyo ngibyo. Uretse no kuvuga Cyangugu, njyewe nkunda famille. Nkunda famille kuko nizera ko iyo famille ibanye neza, uko mugerageza kubana muri famille ni kugerageza kubana n'abaturanyi niko u Rwanda ruba rwiza, niko isi iba nziza. Iyo wagize amahirwe ukabona iyo famille, kuko harimo abantu banakuze badafite famille ariko ugasanga bafite umuntu kubera ko icyo kintu umuntu arakivukana, umuntu wese. Rero kuba ukivukana uranakidevelopa utaragize amahirwe yo kubona abamubungabunga n'iki, ariko burya ubungubu dufite amahirwe akomeye. Ubungubu wahoze bivuga cyane turavuga ku Rwanda uko rumeze ubu n'iki, nibyo ntmeraho. Njye ntabwo nkuzi, ndacyari muto ariko nagizeho agace gato ka mbere iyo bibazo byabaye mu Rwanda. Icyo kintu jenoside yakorewe Abatutsi yasize amateka manini ku bantu babayeho muri icyo gihe, bakareba iyo transaction yabaye, je nabo bumva u Rwanda ubu ngubu rugeze.
kuko abatoya bagiye bavuka nyuma ni ari nabo bajene benshi dufite b'iki gihe wenda n'utari wafite famille we yabonye naho bandi bamurera harimo none nabireze harimo mu babafasha babagabo bo bireze ubwabo batabonye famille barera ariko bakamenya ko bagomba gukora famille bakanayigumana Imana ikabafasha gasanga umuntu asiga hari umwe arongera akoze indi famille uwo muntu abasobanukirwa ikintu cyitwa famille kurusha. Reka tuve Cyangugu tugaruke muri famille ariko noneho tugaruke muri famille ya Pastor P umwana w'umuziki uyu munsi hari ikintu wavuze ati Cyangugu itariho nge sinabaho ariko ngewe ntariho Cyangugu yabaho nange reka wenda mbihuzeho gatoya. Pastor P atari mu muziki nyarwanda hari icyo twahomba. Maze imyaka myinshi nka 15 nkora bino bintu 15 muri no myaka nk'itatu cyangwa nishizeho nangiye gukorera ku ka siporo ni naho navuze nireka mbere gato yazakorora ntangiye siporo navuze reka nisuganye mbe ndetse n'ibintu byo gukora akazi kenshi cyane ko namaze iminsi nafashaga pause mvuga ni reka nige bushyashya numvaga imyaka maze na sound ziri kuzi ko biri kose hari ukuntu ari shyashya kurusha izo ngena nisanzwe nkora nkeneye kuziga kandi ntabwo ndi bwige ndi kubikora ndabanza nicara hamwe mbyige ubimenye bisobanukirwe nzabikora imbizi muri uko kwicara nk'evaluwa ukisuzuma ukareba ukavuga ni iki gimbura ni buryo bundi nakoramo kugira ngo ibintu byanjye biyongere bibe bishyashya naratekereje nsanga ikintu cya mbere ni ukwimenya ntabwo wamenya ibyo ukora nawe utizi none mu muziki nyarwanda sirito ntabwo nabikoze nshaka kuba runaka cyangwa iki nge nakoze umuziki kuko nagomba kuwukora na nicyo gihe harimo no gusurvivinga nabavanye navuye cyangwa muri Kigali famille yanjye ntabwo yabaga hano rimwe nakubwiye ngomba kumenya ko bakiri Cyangugu narakoraga cyane ngiye nkakora arakazi cyane kurusha no kuvangwa hari ikintu nakonti ariko ngasanga Imana yanjye yarakontribuye muri entertainment mu bantu yarakontribuye cyane rero umuziki uko nawo utangiye icyo gihe nanjye zangaha uvuga ni gute noneho nabi nk'umurongo hakora mu buryo buteye imbere kurusha warigeze ukivugaho ikintu cy'ukuntu umuziki w'u Rwanda muri kino gihe ahantu ugeze abantu benshi bakunda kuvuga ngo ntabwo uratera imbere abandi bakavuga ngo wateye imbere ibyo bintu byombi birahari wateye imbere ariko ntabwo uratera imbere icyo kintu uraza kukinsobanurira sasa hari mu bintu byose hari ibyiza hari n'ibibi sinavuga ko ari ibi desavantage niko nkunda kubyita ibitagenda neza uko bishaka kandi ibyo ngibyo ni amasomo birigisha nibyo bituma umuntu atera imbere rero mu muziki nyarwanda tuwutangira harimo abantu bavuga ngo ubungubu ngo umuziki wabaye akazi wamye ari akazi kuko niwo wantunze nicyo kintu cyonyine nakoraga ibyo nakoze byose byavuye mu muziki muri icyo gihe no mu gihe bavuga ngo ntihari amafaranga ahubwo amafaranga bahari ahubwo ese ikintu kiba cya mbere kibi ni ukwikompara wareba Diamond ukuntu ameze ukumvisha kuba Diamond mu Rwanda kandi Diamond abantu ku Tanzania yonyine ingana si ku Rwanda rungana ntabwo tungana Tanzania abantu ama media nigera yabo n'ururimi bumva abantu barwumva si bo bumva ikinyarwanda n'iki none ugasanga nimba bakoreye miliyoni y'amadolari wewe wayibaze mu manyarwanda kuko ushaka kwibara muri miliyoni nawe y'amadolari kuko ushaka gukora nk'ibya Diamond ugasanga rero biva hanini kuva kuri stati umustar abaho gutya ibyo bintu ugasanga nibyo byagiye bituma ahanini bamwe na bamwe babaho mu buzima bagoye cyane kubera ko bashaka kuba mu byisumbuye uko bashoboye ibyo rero bigatuma noneho no mu muziki uburyo bwo kwinvestisa kuko investisa mu buzima busanzwe kurusha mu muziki urabibona kandi yakagombye kwinvestisa mu muziki kurusha mu buzima busanzwe njye ni cyane nakoraga njye arabo twabanaga nabaga mfite n'amafaranga nayo kwishyura n'inzu nabona gitari nziza nkayigura nkavuga ati nyiri inzu nazasohoye ko ino gitari bashobora kuyigura ejo ariko ninyicuranga nzabona amafaranga kumenya nyishyurira ibindi kumenya ko investisa mu kintu
kizaguha ikindi kintu kizaguha ikindi kintu nkareba urumva ni byose biba bigoye ariko ukareba priorite cyane ariko ikupusa kugera kuri goal yawe rero umuziki cyangwa ahantu ugeze nshimira ko bamenye icyo kintu benshi icyo kintu ubwiye cyagoye bamwe mu ba mbere ubu ngubu barimo bakizi umuziki ugeze ahantu heza wo kuba umuntu yawutangira ari mutoya twebwe abandi bawutangiramo ari bakuru gatoya bitewe n'uko umuntu akawutangira ari mutoya afite imyumvire ikiri fresh ituma bihereza inzira kuko umuntu waratangiye ubuzima hano ugasanga ariko gatera ariko agatangira afite intego y'ahantu arimo kubijyana ni ikintu cyiza cyane ko amaraso mashya dufite mu muziki niyo akwereka ko hari ikintu kinini kiri guhinduka usanga akora umuziki atitaye kuvuga ngo abantu bari bumve ni bande kuko natwe twakoraga ahubwo avuze ati ngewe ikintu cyiza ashobora gutanga ni iki uko umuhanzi niko bigenda umuhanzi aguhereza ikikurimo ukacyakira wagikunda ni sawa utagikunda nawe nabyo ni sawa niyo mpamvu umuhanzi agira abamukunda ugasanga abandi bafana rero n'umuhanzi ni uko gukora ikintu apana kuvuga ngo abantu bakunda ibi ngibi reka bari byo ngewe nkora wowe kora ibyawe wasanga ari wowe ugiye gukora icyo kintu kitigeze kibaho mbere urakoze cyane imyumvire yacu iratandukanye kubera ko n'uburyo dufata ibintu biratandukanye hari ikintu wavuze nakunze wavuze ati nafashe break ho gatoya ku muntu dukurikiye muri aka kanya ashobora kuvuga ngo yaratinye ese Pastor P yatinye sound nshyashya cyangwa Pastor P yaricaye abona ko ari ngombwa kwiga sound ye yihariye nshyashya ngewe sound yanjye n'ubundi ntabwo ari mbi nta nubwo yigeze iba mbi nuko hari ikintu ngiye nagize mbere ntangira umuziki nakoranye n'abantu banduta generasiyo iri imbere yanjye ariko ndi mutoya mbona muri generasiyo yanjye ningi kandi nyirimo yo inancika so noneho muri icyo gihe habayeho conflit de generation bitewe nuko harimo abo bakuru hari ibintu nabakoreraga kuko numvaga umuziki ugezweho ukuntu umeze hakaba hari ibintu bakoreraga bakambwira ati ibi bintu nkabona ntabwo bari kubyumva ariko ngiye nkaba mbona ko nuko igihe cyabo cyegeye hejuru hari sound batari kumva y'iki gihe mu kwiyevariwa naragiye nganira na bamwe mu bapeti ba hano bambwira n'iki umwe anababoneta arambwira ati ariko ukora neza cyane atariko hari nka sound ya bass ukoresha ni ya kera icyo gihe sinabyumvise ko nagendisha ndatekereza ba ariko ibintu si bya bintu nanjye nabwiraga ba bantu ntibabyumve nareba nkasanga kuko harimo imyaka 10 irimo hagati n'iki ndavuga kandi nagendisha ariko nsanga nibyo sanga nta kantu kaba ari akantu gato kugira ngo wumve switching gusa kakahita ibintu byabo uburyo babikoramo n'uburyo babikundamo ni vibe no kumenya son bari gukoresha nabundi ko wabikina umuziki wararumwe guhindura gusa ko wabikinaga naho wabikiniraga icyo rero ngewe nicyo navuze ngiye kwiga bintwara umwanya ngomba kubiha umwanya ntabwo navuga ngo ndi kwiga ndi no gukora rero nahaye umwanya munini wanjye kwanza wo kwiga no kwifamiliariza soon result abantu bazazibona bazanazumva ariko ndibaza ntabwo uzi umuntu wa mbere w'umuswa nyine no umuntu utinya nibwo buswa ariko umuntu wa mbere udatinya niwe gicucu cya mbere urubyumva byombi ni inshoberamahanga kubera ko umuntu udatinya arahubuka cyane ntabwo agira amakenga nta nubwo atekereza uvamo ariko n'umuntu none utinya cyane atinya kugerageza sound ya Pastor P yifuza ni sound imeze gute nge kuri ngewe sound mba nkeneye cyangwa mvuga ni hahandi indirimbo hari ikintu kibareka nkivuge wenda ku bantu bajya bacyumva umuntu akaba ari kuri televiziyo indirimbo igatangira mu gucuranga nanone agahita amenya ko ari inyarwanda urabibona ikivuga ga trademark noneho akaba uzasanga ari nk'umuntu uba wakoze wenda indirimbo ijya kume si trademark umuntu wakoze indirimbo ijya kuba ifite sound iri kuri standard izigezweho umuntu akavuze ise nawe niyo abanyarwanda uzaba bavuze unabona nzi ko ari umunyarwanda numva agatarimba nk'abanyarwanda numva atari inyarwanda inyarwanda se ni cyangwa no kuvuga hari sound iri standard
uburyo abantu baririmba, uburyo abantu bakoramo indirimbo wayumva ukumva n'umunyamerika yumvishe cyangwa n'umuntu wese wo muri Aziya yumvishe avuga ati iki kintu nicyo. Rero ako kantu niyo sound mba ndi kuvuga, mba ndi gushaka gukora sound itari limite kuvuga ngo abanyarwanda bayumva n'ibizaryohera gusa, wenda wongera n'abantu mbashaka umuntu wese n'umuntu utumva ikinyarwanda yumva azavuga ati iyi sound niyo. Hari ikintu cyitwa sound universal, hari ibintu duhuje twese ku isi, hari vibe duhuje. Iyo sound rero umuntu aba akeneye kuyitekerezaho no kuyimenya. Njye najyaga ndumva mbere gucuranga ibintu bike nko mu ndirimbo ari ubuswa, urabibona, aho nza gusanga ahubwo ubuhanga ari ugucuranga bike ariko ukumva ko byuzuye, aho kugira ngo ushyiremo byinshi bituzuye cyangwa binasa, cyangwa ushyiremo byinshi birenze bikunaniye no kubimikisa cyangwa bikora urusaku. Aho ukora bya bike ugasanga ntibideranje ariko ntibinatanga irungu. Icyo kintu ni ikintu bigusaba gufata umwanya kugira ngo ukige n'ubwo waba uri umuhanga umeze gute. Ni sound twese duhuje, gukora ikintu kitabasha kuderanja kandi kitana boring kandi cyuzuye, kandi cyuzuye. Iyo niyo sound mba nkeneye, apana kuvuga ngo nakoze ikintu mu muziki gusa kuko umuntu wese umwisha umuziki uryoshye. Labels mu Rwanda ziraza zikagenda, umunsi kundi zikaza n'abazirimo bakavamo, abandi bakinjira, abandi bakavamo, abandi bakinjira. Uyu munsi ubona dufite ububasha bwo gukora label mu Rwanda, bro? Tell me about this thing because it's too much. Uravuze ngo dufite kandi babana ziko zizanabayeho, ndizigure gutitabaho kandi bayabayeho zimaze kuba ari nyinshi. Kubera iki zisenyuka, bro, kandi zifite abahanzi b'abahanga? Ahubwo ngo niyo hari ikibazo kuko baho zibaho. Ndeye kucyenekereza ahanini abakora label cyangwa akenshi gusanga abafite nko kugerageza, abatangiye ari kugerageza nimba ariko nabyita. Ntabwo akubwira mufite master plan wenda mu myaka 20 ndashaka kuba ngeze ahangaha, challenges zose nagira ndashaka muri no myaka kuba ngeze ahangaha, kuko ubusanga naho yaganaga mu bituma zisenyuka izo challenges agize, kuko adafite ari agana nizo zituma berekera aho ngaho. Ariko afite avuze ati no sigora na setinze muri kino gihe nziyevara ko kino gihe kigeze uko byagenda. Ni nako zindi label zagiye zitangira nazo zidafite n'amafaranga menshi, zidafite n'ibintu byinshi ariko zigakura kandi ziranaye. None se nka Kina Music imaze igihe kinini aho gukora umuziki, banungo baracyakora, bafite abahanzi bakoze no baracyakora, abandi hopefully bazakora n'abandi, ariko hari izindi zatangiye nyuma yabo zasenyutse. Urabona ibyo rero nizera ko label biterwa na plan cyangwa nuko umuntu abona cyangwa afite ahagana. Urakoze cyane. Talent shyashya zirahari, ntabwo ari ukuvuga ngo zibona gute kubera ko ntabwo ari cyo kibazo wenda twabaza, ahubwo talent shyashya uyu munsi dufite mu Rwanda tugenda tubona umunsi ku wundi, zije kumarira icyo umuziki nyarwanda, ariko by'umwihariko zizamarira iki gihugu cyacu, kuko umunsi ku wundi ziravuka kandi zizakomeza zivuke. Iyo uvuze talent ariko ngiye ikintu giburanye ngende umuhanzi. Exactly. Here we go. Yeah, man. Umuhanzi ntabwo ndi umunyamuziki gusa. Iyo uvuze talent ngiye ikintu kimbaza nuko bavuze ngo talent ziravuka benshi, okay, kuko ndi muri karere y'umuziki ni sawa, nayo tuvuga nini, ariko niyo abantu bayirebera. Abenshi batekereza amajwi, kuririmba cyangwa njye numva no kuri ibyo mbonye abana hungu basigaye bashushanya, nkareba ama portrait bakora, nkareba ababumba ibintu babumba iki, ubona amatara nyine ku mpande zose. Art nivuga art in general imaze gukura cyane. Noneho ugasanga mu muziki ho rero natwe ari naho turi, ugasanga amaraso mashya aza gucalenginga yarasanzwe, bituma abantu bakira ntago basigaye banakora, ugasanga ko umuntu yakoze yahaye n'umwanya yanakoze kubera ko abonye ko abandi bapeti baje batoya bari gukora cyane kumurusha, naho gacanga mukamo bakamucalenginga ko mbere nta challenge yari afite. Udafite challenge ntabwo wicalenginga ngo bipfe gukunda, biragoye. Rero izi tara kandi nazo ziracalenginga hagati yazo, ziratyazanye. Ni ikintu cyiza kuko ubusanga babitangiye ari batoya, bafite kugerageza ibintu byabo ariko baraniga. Nicyo kintu cya mbere cyiza. Mbere wasanga umuntu wavuze ngo ngiye gukurikirana ibintu bya art ahise dropping ibindi bintu byose, ntagiye no kwiga basibye byatubara ishuri rya art yajyamo akiga
akamenya nimba ibintu agiye gukora yarize azi uko azabikora azi plan y'ibintu mbega ntabwo abigiyemo nk'umuntu waretse ibintu byose agatangira gukurikira inzozi ze gusa zidafite gahunda uko bibaho byagiye bibaho gase ugize imana bigerayo bitewe wenda na circumstance ariko iyo amahirwe menshi nuko ngewe nkunda Tara ariko ngewe nkunda I believe in hard working kurusha Tara ko Tara idakora cyane itsindwa n'umuntu ukora cyane udafite Tara kuko arakora sasa hard working beating a talent idakora rero iyo rero wize haba harimo kwa gukora muri hard working muri talent ya biraza rero iyo niyo ubona abantu benshi bagiye bakora cyane bakabigeraho nukubera hard working bagiye bakora n'ubwo bakabivinga mu nzozi zabo bitewe na situation bari muri kubuguru no ufite situation ituma ubona ishuri ryo kwiga at least njye nshimira bamwe na bamwe nk'aba Derek ba Danone bagiye navuze ngo buri wese dropping ariko bagiye nyine babona ko mu byo bakeneye bakagenda bakajya hari ikintu bakeneye kuri ya mpano yabo kuri rya kandi iyo tuganiye cyangwa ugahura umenyere iby'umuziki mugana ubona usanga hari ibintu bateye imbere mu muziki no mu buryo bakora no mu buryo ubona batekereza gukoramo ubona ko icyo kintu rero ni ikintu cyiza Tara ni nyinshi zirakura ariko ni byiza ko zikora zifite na knowledge zifite n'ubumenyi twitondera iki mu kuvuga ko dufite Tara nyinshi bro kubera ko nanjye uranchallenge aho gatoya twitondera iki witondere ko urabona urubyiruko ikintu cyitwa ibintu bumva ni ibintu bikomeye cyane umuntu wese ikintu wumva ni ikintu gikomeye ni ikintu biroroshye ko umuntu wese mu rubyiruko rwose bakora rwumva rwaba bahanze mu kugerageza no mu gutyaza imana kuko nabwira ati na hard working ari igihe umuntu agashyiramo hard working ariko akayishyira ngo ariko atari yakwiye kuyishyira iki ni kimwe kuko usanga benshi bakura bati ndashaka kugerageza impano yanjye agashyiramo hard working bigasa n'ibyemere ko atari uko ari byagombye gukora ahubwo ari uko wenda arabikunda gukunda umuziki ari uburyo bwinshi wakoramo hari uburyo wafasha gukora hari uburyo wagura amasede cyangwa ukora studio ifasha abandi ariko atari si ngombwa ko rero ugomba kubikora rero ikintu mpamvu bavuze ngo Tara ni nyinshi zipresent zigaragara izo ngizo nizo tubona ariko ziba zavuye muri hard working ariko zitavuye muri talent mu by'ukuri icyo twifuza ni talent ifite na hard working so za Tara zifite impano ariko zifite no kubikorera cyane ariko apana umuntu ufite hard working adafite talent ugasanga bitinze kandi hard working hari ikindi kintu burya nta muntu udafite Tara abo kumenya Tara yawe hard working wayishiramo njyaro mu tipe mu tuganira before atangiye gukora umuziki turaganira turangije inzi ukuntu twaganira by'ubuzima busanzwe sanga ari umuntu wizi ibintu byo guhinga tumbwire ko ibintu by'imiziki mu bwiza ukuri rero namukora indirimbo yanangisha ariko ntabwo aririmbaga neza cyane numvaga bikunda niki nambwire utudufaranga wazanye hano ugiye ukadushyira mu murima ukagenda utangiye kuganira mu minsi yashize twarahuye ubu ngubu ni umucuruzi ukomeye uhinga wamuhinduriye nyine inzira umwerekeza muri ya yindi wabonye afite yashyize hard working mu bye ambwira ati noneho nzaza none nakora akaririmbo ubu ngumva mbyumva yakora akaririmbo ari second plan ariko atari first plan amateka yacu turayazi twese ariko mu mateka twagize hari n'amateka abahanzi nyine wenda bikururiye cyangwa nabo bashyizemo nka jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 hari abahanzi nyine bashyizemo umusanzu wabo kugira ngo babwirize abantu bica abandi ariko nanone nyuma ho gatoya hari n'abahanzi nanone ku rundi ruhande bayirwanyije uyu munsi umwana mutoya uvutse nyuma ya jenoside uri mu gihugu nk'iki ngiki agomba kwitondera iki mu buhanzi bwe mu buhanzi bw'ikintu cya mbere agomba kwitondera ni buryo ugiye kuvuga ikintu utakizi neza urakica tu urenda kose gushaka kuvuga amateka bataranayizi ni ikintu kibi kwiga amateka y'ukuri ejo utazasanga kuko bo biroroshye iyo ikintu utakize bakakikubwira ntabwo uzi nimba ari igihuha cyangwa nimba atari igihuha kubera ko dufite na platform za social media nizo mba ndi kujyaho zirahari nyinshi barebaho information nyinshi ariko iz'ukuri nizihe
iki ni cyo kintu cya mbere. Umwana wa mbere yagombye kumenya amateka y'u Rwanda. Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 yateguwe bite, byatangiye ryari, akabimenya ibyo bintu, kuko biroroshye kuri we nimba iyo jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 yabaye adahari, we akayumva nk'amateka. Biroroshye ko n'undi wamuha andi mateka y'indi version abura uko ya balansinga, kuko byose byabaye adahari ntabwo abizi, ariko ntiyanabyize. Ariko arahari amateka aranditse, arahari abantu byinshi yabibona yabikura. Umwana rero umuhanzi yagombye kumenya amateka kuri icyo kintu, kubera ko ushobora gusanga mu bintu byakora abaye umwe muri babandi waruvuze bakontribuye kugira ngo icyo kintu kibe, atanabizi rimwe na rimwe cyangwa abizi, ariko yagombye kubikora abizi neza kurusha, kugira ngo nimba ikintu cyose agiye gukora cyangwa agiye kuvuga ajyagazeho azaba azi n'ikimugira ingaruka uko akidefandaho. Ariko nimba avuze ikintu atazi ingaruka kizamugiraho, nazisangamo bizamugora kuzivamo ko atigeze abimenya mbere. Niyo mpamvu rero umwana agombye kwitondera ikintu cyo kumenya amateka, kumenya imbuga nkoranyambaga n'ibyo amakuru, amenya amakuru, ariko amenya yo kuri nayahe, kuko dorayumva ntabwo bamuza kubireba, ntabwo bamuza kubica mu matwi n'icyo, ariko iby'ukuri ni ibihe, kubalansinga icyo udasobanukiwe ukabaza. Rero ibyo bintu bizafasha umwana muri art ye, iyo umenye naho utazayana igihugu kigiye nuko kimeze, naho nta nubwo wamenye n'ibyo uririmba naho ugana. Urakoze cyane Pastor P. Mfite abahanzi ndagira ngo ndajya nkwereka nurangiza umbwire uko batekereza. Dufite Ariel Ways, n'umuhanzi kazi umeze gute, umubona muhiye potential? Ariel Ways n'umuhanzi kazi mwiza cyane, nanjye ntabwo ndakorana nawe, ntabwo ndagira muri gahura nawe nganire nawe cyangwa icyo, ariko nkurikije uko akora n'ibihangano byo mbona, harimo navuga ngo ni umuhanzi ufite akazaza n'iki, ukagira ngo nibo bamutekerereza. Ngewe I hope ko aho hazaza we ahabona, nawe ahashaka, afite ahantu ashaka kugera mu muziki, ko hari igihe umuntu abikora afite impano abandi bakayishima, ariko we atanabiha umwanya munini cyane wenda, cyangwa ariko yakagombye kumenya ko afite impano, nimba ari no kubikora agatekereza uburyo azabikora ku rwego rurisumbuyeho, kuko birashoboka ko yabikora ku rwego rushoboka rwose, kuko arabikora neza. Amahirwe ngira ngo nawe yaranabyize cyangwa ariga ageze ku nyundo yabisha. Ubwo rero ni ikintu cyiza ko nashyiramo hard working muri bwa bwenge afite bizagera kuri. Urakoze cyane. Mfite Medbeat. Medbeat ndamukunda sana. Medbeat ari mu bantu bamwe njya nigiraho. Abantu bamwe banyigisha ibintu byinshi. Sure. Yeah. Wow. Okay, niba if I can say it, Medbeat niyo wambwiye ati best koresha nyakeramo gatoya. Kuba yaragize courage yo kwimbwira, ariko nuko ari suri ko ari byo bitari byo bungo mwana nayo kumukandijisha. Ariko nibyo. Medbeat rero ndamukunda ko ndanamwegera nkamubaza ati ko ari ibintu yakoze mumva ko biri so yanga kuri ngewe, cyangwa nubwo nabikora nabinyuza mu nzira yamvuna, ahubwo wowe bikora mu bihe buryo. Turaganira cyane, ndamukunda, ari talented, afite tarirenze Medbeat. Urakoze cyane. Last one, Aline Sano. Aline Sano, yeah, she's a very good singer. She's a very good singer, but I guess I would challenge her ngiye gukora style okay, akora style zigezweho, zinakazikora neza cyane, ariko ari style akora kandi ngewe nzi ashoboye atajya kunda gukora cyane, indirimbo zitonze, zituje, soul music. Ntabwo yagatinye gukora iyo muziki kuko iracuruza. Igihe bavuga ngo ibintu bicuruza nibivuga cyane ku radio cyangwa cyo iyo music nayo iragurisha, kuki so usanga umuntu wese ukubwira ibyo bintu yumva muri boîte yageze mu rugo yumva slow agiye kuryama. Kuki se atari atamva zazindi ari kumva ari kubyina, kandi ahandi abyina n'amara umwanya muto kurusha ahandi hose abari guciringa, abayumva izo zindi we uvuga ngo ntago zumvwa cyane. Izo ndirimbo rero zirumvwa cyane. Ari na Sano umuhanzi mwiza cyane, gusa ikintu akantu niko ngiye nakamu challenge zo yagakoze n'indirimbo zindi zijyanye na ability of doing soul music,
some blues jazzy stuff biraryoha cyane yabikoze. Okay, urakoze cyane Pastor P, Imana ikomeze guha umugisha, ukomeze utere imbere bro. Murakoze cyane. Arakoze cyane Pastor P, tuganiriye byinshi, twavuze ku bintu byinshi bitandukanye. Ndashimira wewe wadukurikiye n'ubu ngubu uri gukora subscribe kuri channel yacu ya YouTube Transit Line TV. Ndakwishimiye kandi ndakubwira ngo Imana ikomeze igufashe. Reka tuzasubira ubutaha turi kumwe n'undi muntu tuganire nawe icyamamara ukunda, wa muntu wifuza kumenya byinshi kuri we. Byose ni bidufasha kugira ngo tujye mu nzira zitandukanye. Alain Sano, ubutumwa bwawe wabwumvise. Umuvandimwe hano Medbeat Courage warakoze kubwira Pastor P ko hari akantu k'akabase agomba guhindura, ndetse na Ariel Ways, ufite talent, ufite potential, ushobora kugera ahantu kure cyane ubishyizemo imbaraga. And we sign out. Ciao ciao.